Mw'abantu mwe, Amora twamusize muri vakansi. Mu kanya amamagaye we na Jeannette kuri live nyine, ndeba uburyo Jeannette aba amufashe nyine. Man, nyine njye mbona birenze ibikenewe. Oya, urumva ikintu twabanje gukora cya mbere ni ukubanza gukura umwana kuri social media kugira ngo abanze yige. Yarageze kuri level nanjye nabonaga nkabona social media namufashe yazakurenga kuri Zaramukorone. Man, uzi ko mwahora ahita umwana mu matelefone, njya kuri TikTok ugasanga kwifata video. Iya, uyu nguyu video yabonye ikamuhabura, yabonye video yateretse Amora. Video yateretse Amora. Siko kuri se ngo ni video yamuteye. Amora yateretse telefone ari gusunda ryo Kuva uwo munsi nahise banga umuntu wita Amora kuri social media. Ari gusunda, warayibonye muri nawe? Nahise mvuga ngo guhera uwo munsi. Ukabona umwana w'imyaka 2 ibintu akoze sha ntabwo bikwiriye. Nahise mfata umwanzuro ko Amora ntazongera kumubona kuri social media. Abantu bari bamukumbuye mwamubonye ejo kuri Noheli, muzongera mumubone ryari? Ku yindi Noheli. Ku yindi no Reka, reka, reka. Ku yindi Noheli cyangwa Ngaha ngaha iyo ari aha ngaha yavuye ku ishuri, niyo mpamvu tutagikora ama live menshi, ibiki n'ibiki, ni uko mwibeta. Ntabwo nshaka ko ajya muri social media kubera ko urayishoboye, banjye na Mara ntabwo tuyishoboye. Burangiye ni mama wagiye mu nda aragaruka. Reka njyewe. Ariko nawe ejo bundi yaranyibwiriye, menya nawe. Cumi yanjye nta sheni idacika. Mwitege umumama w'umusitari. Mama wanjye nazi abamama bose b'abasitari muye mubabika. Mama ni umunyabirori, nta n'ahantu duhuriye, ariko ariko njye mama turasa, turareshya. Nyine njye yaribyaye.